Saturday Gym, Boston Pro. Ndagukunda uruwa bere muba bere ntabwo uyuva muba bere uhora muba bere ntabwo uyuva kuri mode uhora kuri mode urigitego mu bandi bakobwa nagutoranyije muba bere ukuteye birahebuje ukuteye biratangaje uransekera gashira inyota nakureba iruhande rwanjye gashira irungu gashira gahinda igizire mwari mwiza nagabiwe na rurema baby ndagukunda nta wundi nshaka ni wowe nshaka nta wundi nshaka ni wowe nshaka ka ka come on ni chaka ni wowe chaka ni wowe nakunze mubeza nakunze ni wowe narobye ni wowe narobye ni chaka ni wowe chaka ni wowe nakunze mubeza nakunze ni wowe narobye ni wowe narobye cha nagenze yaki naraze ngurutse nabonye benshi ariko nabonye beza ntanumwe nabonye wanyuze umutima nkawe Gabriel iyo mpamvu nza gutetesha ngutonesha nkuririmbira mucurangira ngukunda urukundo rutagira kagera tuzibanira akaramata ubuzira herzo baby ndagukunda nta wundi nshaka ni wowe nshaka vaya wundi nshaka ni wowe nshaka ni wowe nakunze mubeza nakunze ni wowe narobye ni wowe narobye nta wundi nshaka ni wowe nshaka ni wowe nakunze Gabirango kondra yuko nkunda na ukabi nyereka ntiwiyadarika nka babandi batayumuca ahubwo wifata kumwari mwiza wahawe uburere n'ababyeyi ntiwirengagiza abana ahubwo uhora n'umutima ukeye n'urukundo icyo nshaka cyose kingezaho n'umutima mwiza ntibakureke ntibagukoreho ntibakuvugeho wowe uri uwanjye nanjye ndi uwawe nza kwereka urukundo rwanjye benshi barasohoka bakajya ku mahoteli ahenze abandi bakajya ku mazi magari ariko njyewe Saturday Gym nza kujya n'iwacu i Rwanda mu burasirazuba ho bwira bakinikiza bwacya mu gitondo bakinikiza nza gukamira amatanga uterekere ku ruhimbi maze usomeho wica akanyota wongera wica akanyota nibuca mu gitondo nza guhinya na inka mbese uwakurute ya basate yapfa he ni chaka ni wowe chaka